Iki ni igisigo cyiza cyane cyahimbwe na Cyprien Rugamba, umusizi akaba umuririmbyi, umuhanzi byahamye koko. Iki gisigo rero cyakunzwe n'abatari bake kubera amagambo y'urukundo yuje ubuhanga akirimo, abenshi bakayita imitoma itomoye. Uyu muvugo rero cyangwa se igisigo tukaba tugikomora mu mayibukiro y'umwaka w'1986, Butare, Rwanda, Institut National de Recherche Scientifique, ku rupapuro rwa 24 kugeza ku rwa 36. Yakise "Marebe atembamo amaribori". Mu rwego rwo gusigasira umuco no kuzingatira inganzo, niyo mpamvu twabibukije amagambo meza y'icyo gisigo. Tutabatinde rero, reka dusayuke. Marebe atembamo amaribori. Naramubonye agorora ikimero, akebutse ndetse n'icyo kibiri cyamurunduye mu buranga, kikamurangiza mu gituza, kikamutembera mu mukondo. Numva inkongi ndemye imikome, ikibatsi kimpa mu gihu, umutima uturagurika mu gituza. Nuko nterura ntazi iyo ndi nti: "Iyamuhanze niyizi kurema, ntiyamuciye umucuba na hatoya, ntiyahonona. Ni igicumbi gicuma ituze, ni igicaniro cy'urukundo. Yarugukwizaho rukakotsa, ntunagubuke ngo urwikure, ukarwitegereza ngo urwikure, ukarwitegereza rugatwika, uko umuririmbo ugashyira ururimbi, ijuru rikimuka ukimurata. Uwavuga iby'urukundo yamara icyumweru atenzeho n'intango. Iyo aje agana uwakunze, ntukuka ibirenge, ushima umubiri ukeye, ntushirwe no kumureba." Ntangira kumurabukwa, yaje akenyeye urwera, kandi ubwo ari urwego. Nti: "Mureke iby'urwenya, ntugeze urwererane urwogoje rw'u Rwanda. Impuha nizijure, nta mpaka bangisha, impamvu ni ngo urebe, si ikabyo ryo guhimba, ni ihame ry'uwarebwe agashira agahinda. Nguwo urugori rwera, nguwo sati basumba, nguwo umwari w'ishya, nguwo ishyoro ryawe. Ni ingeri y'amarere, ntagira amaribirira nka bamwe mu gashumba bamazwe n'amashamba, bagumirwa n'ishaka ishami maze gatora. Ntasa n'abatubutse bemeye ibyo gucudika mu ngeso zo gucumura, ntasa n'abishunga bamazwe no gushinyika, nta shinya bigirira. Ntasa n'abanone bamazwe n'indoto, nta ndoro bigirira. Ntasa n'intabire zakuze zangira. Ni uruti rw'urutarati rwamazwe n'umutuzo, rwuhirwa n'umutozo. Ni ishami ry'umushibuko ryera igashira bwoba, ryatonye indasigariza, itotorerwa umusubirizo. Nta mpaka ntabira, uwabona nyijana akangaya mu ijambo, yambaza iby'imvaho, navuga mvanguye ibindi akivira. Nziturira i Rwanda aho amabega y'urwera atumbagiza umurimbo mu ijuru ry'umurari. Uwashinga ibyo abonye ku mushibuko utishanya, yasaza atabisoje. Ni indamutsa y'urukeye ibambura ubukereza. Ni ishako y'urwamo isuka umundo rwangane, ni ingoro y'urwererane ndore isigiye n'u Rwanda. Ni inyanja ibimburiye, nta ngimbi y'igihe. Ni uruzi rw'igisaga ntiruhungirwa n'isuri, ni ishyo rizira impiza ryacuzwe n'impingane. Ni urushorezo rw'inyambo, ni inyange izira icyasha, ni umugutu w'uruhira uhimbaza uruhimbi. Ni impundu z'umurangi zikiri mu isengo zasobetse n'urugunda. Ni impinga izira impiza, ni ijuru rihuze asa n'impeshyi ihindura. Ntakangwa n'ibihinda, yabihariye abahabuwe no guhaha ibyabahoza. Ni inanga izira inenge icurangaho ineza mu nama z'urukundo. Ni imanzi y'urwego, nta rwanga agira mu nda, ni urudodo na rurazwi mu ruranda haturitse, ibihendwa n'amatiku ibishaka kuntabika. Ni ishami ry'umutari ryameze ku mutaba, rirakura riragara, asa n'ingoma z'urugendo zikiranye urugera mu rugerero rw'abasenga. Niba ari ku ruhimbi, ntuhuge kumureba, atonyanga umutozo uranga ishyamba batunze. Niba ari mu murere, umureke gumye ribore yizihirwe n'iraba. Ugize ururirimbo wenda urenze umunsi, uzaba usukiwe n'ubuntu. Wanyiranura n'ibihinda akaba umwanya wo kumuhimba, namuhera mu gihumbi, umunsi ukira nkimuvugiyeho. Naramubonye avuga umurimbo, andabutswe atangira akaririmbo, nsanze arihogoza aratuza, nkomeza kumva umva batunze. Uko nakarangamiye ibyo byiza, nsuma wese mugwa mu byano, nanjye mpimbiraho umwato, niko kumwita umwanga ku butwe. Nsubiye mwita amarebe yera kandi atembaho amaribori. Ni umutako urutanisha n'ubutijima bw'urukundo, ni urukenyerero rw'inkindi nkunda inkesha z'umukwira. Ni uruhimbiro rw'abahanga n'ibihutiye agashungu, utazi inganzo irera amakombe, ntumukandire utamwica. Banza wire rushyire kera, ukeshe mu mvugo unoze cyane. Niba akinjiye mu gikari, ntuhakandire utamukanga, umureshya acunde ubusoro kera mu ntebe ibicuba by'amagaju. Niba haruguru baguheje nuko asukiranya ibisabo, tuze wumve uwo mususuruko ukesheje ubu umusanzure. Ntasa n'ab'inshoberamahanga zimwe zitabuze kuba incibwe n'ubwo ari ishabiza mu mudiho. Naramubonye nshira agahinda, umutima utangira kuvomerera urukundo ruvugisha. Mbonye akabije urugwiro igihe rihungaye rirenze, nanjye nkigaba mu nganzo nkabya umugambi wo kumuhimba, maze muhera mu mutwe iheru, ngira ngo ndenguye ku birenge. Umusatsi wose ni umusana, ni urugege ruzira ingingo, ni urugerero rw'uburanga, ni igisubizo cy'ubudasumbwa. Agira uruhanga rw'uruhebuza, nturuhaga ngo ruhashye impumbya. Niba uhungiwe n'amahindu, ahubwo uremera akaguhoba. Imbohe ze n'irangamutuzo, ni urutetero rw'abatoya. Amaso ye ni urubera rw'inkesha, kandi yuzuyemo ibinyonga akarusha y'inyana urunyenyeri. Izuru n'imboga y'urutonde, amatama yose itotorera, inseko y'ikeye umusanganya ubonye ukwezi k'ubundu. Naho urusizi rw'umususuruko rusesuye imisaya yose, amenyo ni inoni ziri inenge, ni amasimbi y'urubugurizo. Indoye ni umuhogozambyeyi, imvugo ye ni umurebe w'impundu, ingendo ni urugororangingo, indeshyo ni ijuru ry'umurera. Amaboko yose ni imibanga, agira ibizigira by'ubukombe, urutoki rwose ni urutunda, naho igituza cy'umutabona kirimo urwogere rw'imitari. Imbavu ze ni imbambagihumbi, ntimitende itatse indinda, mu nda ni umutembesha nshyushyu, ni umurere warezwe n'inka, hose yitwa umwogabyano. Nahoze nkumva iby'urukundo, nsanze ari ikomye ry'urwunge nk'ukunitse agatima mu nda. Kandi indongozi mubonye zamurangije mu ngiye, asa n'akabande ko mu mpeshyi, imbyeyi ishimye igashira icyusa, asa n'amarembo ataha amariza, yakebye mu ngezi ziramukwira imbugu zitemba mu rwambariro. Shima umuri rw'amaso ataruhasa na kibere mukwira izuba ryinaze rijya mu bicu. Iyo wamubonye ukamuca iryera, uramuririmba ukarenza umunsi, imbugu zitemba ibitugu byose, zamuteye ishya mu gituza, zigeze mu nda ziroroshye. Marebe atemba amaribori. Inshuti bakunzi ba Inzobere TV Show, uyu munsi twari twabateguriye igisigo cyitwa Marebe atemba amaribori, kikaba igisigo cya Cyprien Rugamba. Tubibutse ko muracitswe na video zibanza dukora ku bintu bitandukanye, yaba mu ikoranabuhanga, uburezi n'imyidagaduro, wareba hasi mu zindi video. Kandi tubibutse ko niba bakunze video wayisangiza abandi, ukora share, like, comment. Kandi tubibutse ko ushaka kuduha igitekerezo wareba nimero hasi muri description ukaduha igitekerezo. Hari ikintu ushaka ko tuzagukoreraho mu biganiro bizakurikira, waduha igitekerezo kuri nimero iri hasi muri description n'ubundi no kuri WhatsApp. Turabashimiye cyane, ikiganiro cyacu nakagaruka. Kurikirana Inzobere TV Show kuri YouTube channel, ubashe kuzajya ukurikirana byinshi byiza tuzajya tukugezaho ku gihe. Mu ikoranabuhanga, uburezi, ubuzima, amateka, ibigwi n'ibyegeranyo ku bantu mwakunze kandi mukunda muri benshi, ndetse n'imyidagaduro. Kora subscribe, bizajya bikugeraho ku gihe kandi vuba. Inzobere TV Show, feel you like hope and knowledge.